Hallelujah. Ijo twari twariraye murake na kintu twabonye n'umwami Yesu ni ukoze ibi ngibi. Imana yacu nishimwe. Ajya akora iby'abantu badashoboye. Ajya ahindura amateka abantu bagahindura amagambo. Imana yacu nihabwe icyubahiro. Ndashimira Yesu wankuye muri Gisagara. Hantuze I Kigali. Yesu yahageze ibyicanze arabicangura. Bijya byicanga. Rato siko taya bijya byicanga bikabera abantu bikabagora bikabarusha ariko Yesu yahageze biramenyekana ko yahageze Imana yacu nishimwe kandi humura ntuzi kuvuga yenda ngutanga amatangazo nguvuge ngo ibintu bimeze gute arabyiyiziye azi kukwiyamamariza azabyikorera Imana yacu ntihabwe icyubahiro reka ntangire mbifuriza umugisha w'Imana aho muri hirya no hino Yesu ashimwe amahoro y'Imana nabe muri mwe cyane kuko Yesu n'umwami iminsi yose ntekereza ko mumeze neza aho muri mu mpande enye z'isi zitandukanye nibwire ko umwami Imana akomeje kubarinda kuko Imana yacu iracyari ku ntebe yo kugirira neza abantu bayiringiye abantu bayubaha abantu bayize Imana ishimwe cyane rero ku mazina nitwa Ingabire Mukamurizi Francine iyi ni Ifunguro TV mugubwe neza mwebwe mudukurikira buri munsi wowe utwereka kubana natwe ufashwa n'ibiganiro n'ubuhamya tunyuzaho kandi ufashwa n'ubutumwa bwiza tukomeza gutambutsa bwa buri munsi Imana ibaho umugisha cyane twakiriye rero umubyeyi ugiye kutwibwira kugira ngo aduhe no kubuhamya wumve wongere wakire imbaraga wongere ugubwe neza ufashwe n'Imana wumve ko hari imirimo n'ibitangaza Imana ikora kandi Imana yacu iracyahari iracyakora ibitangaza iracyagira neza niyo mpamvu tuba turaha kugira ngo mutubone tuvuga Imana duhamya Imana na wumve ko Esho cyangwa ejo bundi Imana yagera ku buzima bwawe nubwo bitameze neza none ariko ejo bishobora kwemera Imana ibaho umugisha cyane reka tumwaki rero atwibwire kandi utarakora subscribe ndakwinze kugira ngo ubikore uyu munsi mukoreshe ya na comment na like kugira ngo ubutumwa bwiza ukomeze kwamamara mu mitima y'abizera Yesu n'abatarakizwa bakizwe mu izina rya Yesu karibu umubyeyi turakwakire mu izina rya Yesu murakoze cyane Mana ibaho umugisha kunyakira mazina yanjye nitwa Yose Ev.Selaphine ndubatse mfite umugabo mfite n'abana batandatu izina ry'umugisha nitwa mama umugisha kunda Imana cyane kandi nkunda n'abantu bayo Imana data twese ibaho umugisha tunejejwe n'Imana mu mitima yacu ko Imana yagiye kuducira inzira tukaba tubonetse hano hantu nje guhamya ineza n'urukundo yadukunze amen Imana yacu nishimwe kandi nibaho umugisha amen ndashimira Imana ikuri kuzima igashyira hejuru yego kandi ndashimira Imana data wa twese ishobora ibidashoboka umwami Imana twishimire cyane tubahaye ikaze rero mama mugisha hano ni imbere y'Imana ugiye guhamya uravuze ngo ugiye guhamya ibyo Yesu Kristo yagukoreye tuguhaye umwanya kugira ngo uhamye neza Imana ariko dukunda kubanza gusenga Imana reka tugusabire imbaraga mvajuru kugira ngo zibane nawe mwuka wera akubeho umukozi w'Imana Imana imwusure Imana data wa twese uri mu ijuru izina ryawe niryubahwe ubwami bwawe nibuze muri uyu mwanya icyubahiro cyawe nikimanuka kugira ngo kibe mu mitima yacu icyubahiro cy'Imana kibe mu mitima y'abadukurikiye icyubahiro cy'Imana kibe mu mitima y'abakwiringiye mu izina rya Yesu turagushimiye kubera ko watanze Yesu Kristo umwana wawe ukunda w'ikinege ukamutanga ku bwacu twese ukamutanga kugira ngo umwizera wese atarimbuka ubwaho bw'ubugingo buhoraho Imana ishimwe niyo mpamvu turi hano turi kumwe n'umuja wawe turi kuri kamera Ifunguro TV turifuza ko wongera kutwemerera ukatugirira neza ukemerera cyane umushakazi wawe ukamufasha ukamurengera ukamanuka n'icyubero cyawe kugurura ihema ukamurwanirira kuko Imana ishobora byose aje guhamya imirimo n'ibitangaza wakoze kandi ijambo ryavuga ngo nimumpamiriza imbere y'abantu nanyenza bahameza imbere y'Imana urangira avuga ngo uzatinya guhamiriza imbere y'abantu nawe ntabwo uzamuhamiriza imbere y'Imana data uyu nguyu turifuza kumugirira neza muhanagiye gutanga bugahindura imitima y'abantu bugakomezwa nawe
agafashwa na mwuka wera mbaraga mvajuru zikamwururukira ubwiza bw'Imana bukamanukira mamagaye data wa twese tudahinduka mamagaye yera ikiranuka kugira ngo abari yimubaho abari yimufasha ubwiza bw'data wa twese bw'ijuru nibwururuke kugira ngo bumube imbere ayoborwe n'Imana uzuba ryo gukiranuka riri murasire mucyo w'Imana n'umuvire mu izina rya Yesu Kristo nareke kuba wenyine ubane nawe avuga avugishijwe nawe akora akoreshejwe nawe amagambo agiye kubwira abantu bawe abaye umumaro mu mitima yabo abaye ihumure mu mitima yabo bihindura imitima y'abantu benshi mu izina rya Yesu Kristo naba ari we ahubwo ari wowe ahubwo izina ryawe rihabwe icyubahiro fata umwanya wa mbere mu izina rya Yesu Kristo kandi umwagure uyu mubyeyi mwami Imana nyiringabo abantu bagiye kumubona nibamubone nka Selaphine nibamubone nka mama mugisha ubwo mubone nk'umukozi wawe mbaraga y'Imana imwururukire ubwiza bw'Imana bumanukire ndagushimiye inshuti y'amahoro ndagushimiye Sambi Tarumba ndagushimiye byiringiro byiza ndagushimiye gakinga kamakuba ndagushimiye Yesu wacu uzaza abantu bakamenya kuri Imana ugira ibintu nyeganyeza mu mitima y'abantu ugira ibintu uhindura mu mitima y'abantu abadukurikiye babona imbaraga mvajuru reka amasengesho agirira umumaro abantu badukurikiye reka irivuga butumwa rya rigirira umumaro abantu badukurikira mu izina rya Yesu Kristo amamara kubera kuri Imana yo kwamamara shyirwa hejuru kubera kuri Imana gushyirwa hejuru shyirwa hejuru kubera kuri umubyeyi tabara kuri umutabazi ngo utegeka byose ubuhamya ave mu bukiza abarwayi ave mu ruhura barushye ave mu byo kurya bigabura abashonje ubugingo mu izina rya Yesu urakoze kubera kuri Imana twakurikiye mbisabye Imana datanize mu izina rya Yesu Kristo amen nikari rero mubyeyi Imana ibamugisha Imana ishimwe cyane murakoze cyane nawe Imana iguhe umugisha wo kudusengera no kudushyira imbere y'Imana Imana yacu nihabwe icyubahiro amen nje hano nje kubabwira imbaraga z'Imana no gukomera k'umwami Yesu haleluya Yesu arashoboye umuhanzi umwe aravuze ngo ni umugabo w'umunyakuri ngo kandi bihamya birahari ndashimira Imana ko ijya ikora ikintu igatanga n'ibihamya bifatika ndetse ibihamya abantu bareba n'ejo hazaza bakazabimenya bakazamya ko ari Imana Imana yacu nihabwe icyubahiro mukunde gusenga kandi muyoborwe n'urukundo rwa Kristo Yesu ni mwiza ni umunyarukundo agira urukundo rwinshi Yesu afite imbaraga zishobora ibidashoboka kandi ntahatagukura ntanahatakugeza urukundo rwe rurarenze Imana yacu nishimwe tujye kuganira ijambo ry'Imana ritoya hanyuma tuganire ku mbaraga z'urukundo rwa Yesu Imana yacu nishimwe amen reka turebe ijambo ry'Imana turarisanga muri Luka ijambo ry'Imana tujye kuganiraho riri muri Luka Luka 24 bice 24 tugiye guhera ku murongo wa 13 haravuga ngo nuko uwo munsi babiri muri bo bajyaga mu kirorero cyitwa Emausi kuva i Yerusalemu kugerayo ni nka stadiyumu 60 nuko baganira ibyabaye byose bakiganira babazanya Yesu arabegera ajyana nabo ariko amaso yabo arabuzwa ngo batamumenya arababaza ati muragenda mubazanya ibiki bagaragaje umubabaro umwe muri bo witwaga Kireopa aramusubiza ati mbese ni wowe wenyine mu bashyitsi b'i Yerusalemu utazi ibyabaye muri iyi minsi arabaza ati ni ibiki bati ni ibya Yesu w'i Nazareti wari umuhanuzi ukomeye mu byo yakoraga byose n'ibyo yavugaga imbere y'Imana n'imbere y'abantu bose kandi twavuganaga mu buryo
twavugaga uburyo abatambyi bakuru n'abatware bacu bamutanze ngo acirwe urubanza rwo gupfa bakamubamba kandi twiringiraga yuko ari we uzacungura Abisiraheli uretse ibyo dore uyu ni umunsi n'uwa gatatu uhereye aho ibyo byabereye none abagore bo muri twe badutangaje kuko bazindutse bajya ku gituro ntibasangamo intumbi ye nuko baraza baratubwira ko babonekewe na marayika bakababwira ko ari muzima Imana yacu nishimwe haleluya Imana yacu nihabwe icyubahiro dusomye amagambo menshi ariko ntacyo bidutwashye haleluya nuko ngo baramanuka bari babiri bagenda babiganiraho bavuga ukuntu Yesu ukuntu bamwishe bari bafite agahinda mu mutima bagaragaza umubabaro mwinshi mbega ntago bari bishimwe muri makeya kubera ko bari bamaze gukurwamo umwami wabo Imana yacu ntihabwe icyubahiro hanyuma ngo baragenda bakiri mu nzira bagenda birira avuga ngo bakiri mu nzira bagenda hanyuma ngo bahita Yesu abasanga mu nzira amen abasanga mu nzira ngo basanze mu nzira ngo baragenda baganya biganyire bafite amaganya menshi yumva bafite umubabaro mwinshi barambwira atari ko mwabagabo ibintu murimo ni ibiki urumva mubabaye imitima yanyu yihebye mufite amaganya bimeze bite haleluya nuko ngo baramubwira patese niwe mushyitsi wenyine utazi amakuru yo muri uyu mujyi utazi ibyabaye muri iyi minsi inahangaha hati ni wa mugabo witwa Yesu hano hari umuntu witwa Yesu Yesu akagira neza akadukiriza abarwayi agahumura impumyi akazura abapfuye hati none ba batambye n'aba bakuru bacu baramufashe baramufata bamucira urubanza rwo gupfa baramwica ubu byararangiye ati ndetse n'abagore bahazindutse bajya ku gituro twamenya amakuru bagiye baramubura babura n'umurambo we ntago byoroshye n'umurambo we bawubuze Imana yacu nishimwe ariko birivuga ngo aba bantu bakiri kumwe nawe bumvaga imitima yabituje noneho ya mahoro bari babuze batari kumwe nawe Yesu amaze kuhagera byarahindutse haleluya nabwo bura Yesu kwagusiza ntabwo kwagusanze ariko kwagusiga hari ibihinduka hararasibo fire Yesu yo hageze biramenyekana abantu bakabimenya umugore wahuye na Yesu akabana nawe birahinduka ibintu bikagenda neza Imana yacu nishimwe ntagongera kuzura satani ngo are mu ikofi y'umugabo udufaranga turimo dutware ntagongera kureba muri telefoni ngo avuge ngo wahuye na message yiniye ngo iyi message gutudukobwa twakuvugishije oya ntago byongera kubaho Imana yacu nihabwe icyubahiro kuko abahuye na Yesu Yesu akarema ibishya Imana yacu nihabwe icyubahiro amen nuko ngo bamuganyira amaganya bafite imitima ibabaye ariko biratubwiye ngo amaso yabo yari yabujijwe kumureba ntago bamumenye njya nibaza ikintu mu mutima wanjye ndetse nkumva kinteye ikibazo mu mutima avuga nta bantu babanye na Yesu kandi babana igihe kirekire akiza abarwayi bareba ahumura impumyi abapfuye bakajya bazuka bari kumwe bareba ariko bari mu nzira ijya Emawusi ntibamumenya Imana yacu ishimwe haleluya muri iminsi ndimo ndavuga ijambo ry'Imana nkabwira abantu mumusenge mumuzi mumumenye mumenye imirimo akora mumenye ibitangaza akora Yesu arahambaye ashobora ibidashoboka ni umunyembaraga ni umugabo w'umunyakuri Imana yacu nishimwe haleluya nuko ngo baragenda ngo bagenda baganira nawe ababaza amakuru ye bagenda bamutekereza ariko batazi ko ari we nuko ngo ahita ababwira ati gera rero ngarukiye aha ngaha nsubiyeyo niba yaragiye ahandi ntago mbizi ibyo nimwabimbaza biriya ntiyabisobanuye ariko ngo ako kanya bagiye kumva kimara gutandukanywa nabo bumva imitima bisubiye nk'uko yari imeze haleluya baravuga atari kuzi ko byari batwari kumwe haleluya barabimenya bamenya ko ari we bari kumwe Imana yacu nishimye haleluya ageze ku nyanja ya Tiberiya Yesu yasanze ngo baraye baroba bakesha ijoro nta kintu babonye burya hageze birasobanuka haleluya ibyari bisobanye birasobanuka ibitari bihararaza akabirema Imana yacu nishimwe Yesu ni umugabo habagabo twashatse bananiwe Yesu arahaseruka kandi akaseruka nk'intwari haleluya Imana yacu nishimwe ni umunyembaraga arahambaye Imana yacu nihabwe icyubahiro
Yesu ashobora ibidashoboka baracu nihabwe icyubahiro haleluya noneho ngo aragenda hari mu rubugabungu mu miseke burimo buke kandi ubundi abarobyi baroba mu mwijima hatabona niho babona amafi nuko ngo arahagera hageze hari atangiye guca ngo arababwira ati se bana banjye hari icyo mubwira kandi barabigishwa be burya Petero afata urucundo rajya ku nyanja n'abigishwa bose batabwira ati natwe turajyana bajya kuroba bararoba kubera ko bari bavuye mu mwanya bari bavuye mu nzira bari bavuye aho yabashyize bararoba baraheba noneho ngo bamaze guheba uzi ukuntu byagenze Yesu barahageze ngo bakesheje ijoro ngo arabwira ati se bana banjye hari ikintu mwabonye bati nta kintu twabonye dore burakeye ntacyo tubonye haleluya arabwira ati noneho rero ngo abwira Petero ati tsura amato urumva sha tsura amato ugize imbere gato maze ujugunye urucundura ngo arabwira ati kubera ko ari wowe ubivuze ntibari banamumenye kubera ko ubivuze reka tubikora ariko ubundi twahebye kandi ubona jyeba nduwa zamani Petero ari umurobyi hari iwacu ku Kanyaru hepfo iriya babita abagoti yari umuntu ubizi cyane ubishoboye haleluya noneho ngo atsura amato ageze imbere ngo araroba ngo bararoba amafi menshi cyane atagira uko angana Imana yacu nishimye haleluya amaze kubona amafi ngo ahita avuga ati ni umwami Yesu ntibisanzwe ni umwami Yesu niwe uvuganye natwe haleluya ijoro twari twariraye burake nta kintu twabonye ni umwami Yesu niwe ukoze ibi ngibi Imana yacu nishimye ajya akora ibyo abantu badashoboye ajya ahindura amateka abantu bagahindura amagambo Imana yacu ntihabwe icyubahiro ndashimira Yesu wankuye muri Gisagara hantuzi I Kigali iwacu ni muri Gisagara nari maze imyaka 13 Yesu ambwira ko azantuzi I Kigali nkumva nta hantu bizaca mu by'ukuri sinigeze nanabisengera kuko numvaga atari ibyanjye numvaga atari ibyanjye simba beshi kuko niko kuri kwanjye numvaga atari ibyanjye ariko igihe kimwe nko guhumbya no guhumbukura uzabona Yesu yabikoze ntuzibaza aho bizaca ntuzibaza inzira ya Yesu Yesu arabyiyiziye Yesu arabyimye haleluya Yesu arabyiyiziye Yesu arabyimenyera ubuntu I Kigali Nyamirambo n'umugabo wanjye n'abana banjye babonye n'amashuri bariga nta kibazo dufite dufite Yesu ushobora ibidashoboka Imana ni ishimwe haleluya Yesu yahageze ibyicanze arabicangura bijya byicanga rato siko taya bijya byicanga bikabera abantu bikabagora bikabarusha ariko Yesu yahageze biramenyekana ko yahageze Imana yacu ni ishimwe kandi humura ntuzindi kuvuga yenda ngo utange amatangazo ngo uvuge ngo ibi bimeze gute arabyiyiziye azi kukwiyamamariza azabyikora Imana yacu ntihabwe icyubahiro Amen. Amen. Haleluya. Habigishwa tusomije mu rwango barimo bava Emmaus. Yerusalemu bagiye Emmaus. Ndimo ndabwira abantu muri Emesi ngo ntuzava aho yagushyize. Hari isezerano twasezeranye nawe. Tuvuga ko mu gukizwa kwacu utazatambika ibirenge, utazamusiga, utazagira aho ujya, uzaguma aho yagushyize. Ariko muri Emesi abantu barakebereza. Noneho corona ije nabihuhura. Baramaramaza baravuga bati noneho birarangira isengero zirafunze birazirafunze ariko ngira ngo utangarize ko isengero nubwo zafunga ariko imitima y'abantu abera b'Imana yari iri maso ikomeza gukanura ikomeza kwinginga Imana twingingira mu mutima gusenga bidashoboka ariko Imana iraza Imana yacu nishimwe turashimira Imana ko yabanye natwe mu bihe byari bikomeye ikomeza kubana natwe na bugingo n'ubu iracyari kumwe natwe ntabwo twese tuvi Yerusalemu ngo dukebere tujye Emmausi hoye ntabwo twahavuye twarahagumye turavuga ngo nubwo bimeze gutya nubwo guterana kwabera kutagishobotse ariko umwami wacu ntaho yagiye haracyahari ngo bagiye kumureba bumva abagore basanga ngo n'umurambo ntuhari ariko ntabwo aragihari ubwo yari yazutse ntibamenye amakuru ariko bari abagore nabo yiyeretse habwo ati sinyiri mu gituro sinyiri mu bapfu ndi muzima nazutse mugende mwamamaza inkuru mubabwira ko nazutse kandi ni mubigira ibanga turashimira Yesu wamwakuye abagore akabaha ijambo rara siko trere Yesu yatugiriye neza duha ijambo nasomye ijambo rikavuga ijambo rirambwira ngo habarwaga abantu 5000 ahaza abantu ngo bari nk'abantu 5000 hatabariwe abagore n'abana bari nk'abantu 4000 hatabariwe abagore n'abana Haleluya ariko turashimira Yesu kuri natwe dushyize mu mubare
rara siko trere natwa duhica kuvuga aduhi zambo imana yacu nishimwe atugirira neza agaragaza imbaraga zo kunesha kwe kubuzima bwacu imana nihabwe icyubahiro hahe mbaneza ntiyambura mu mukorere hakomeje gukiza n'umukiza harimo aragenda kiza hano ndimo ndagenda mubona imana iradutuma tugasengera abarwayi abarwayi bagakira indwara zikomeye zirimo zirakira imirimo n'ibitangaza irimo irakoreka nimuhumure nimukomere ibyo yajyaga akora cyagiye n'ubu arahari ntaho yagiye aracyakora akomeje umugambi mwiza wo kugirira neza abantu be kandi agambire kubagirira neza nimuhumure hadukomereje amaboko imana yacu nishimye haleluya imana yacu nihabwe icyubahiro Tugiye gusenga Imana dusenga Imana ijambo twaganiraga n'iryo buri butahenda tuzagaruka Imana nidushoboza kandi nawe tuzagaruka heza ni mu ijuru haleluya twaramwiringiye tumwiringira nk'umugabo w'umunyakuri tumwiringira nk'umugabo w'umunyamaboko arashoboye arahambaye reka dusenga Imana hanyuma azaza mbahe n'ubuhamya ho gatoya ukuntu yankuriye igisagara ikanza n'ikigali muraba mutabikeneye murabikeneye biteye amatsiko ariko nyine nimuhumura igihe bikora reka dusenge Mana data wa twese uri mu ijuru izina ryawe niryubahwe kandi ubwami bwawe nibuze uri Imana ishobora byose uri Imana y'umurava uri Imana y'urukundo rwinshi oh haleluya gira neza bugacya bukira uri rubasha Mana ineza yawe nirondoreka twarakubonye uri umukiza urakiza ukanabigaragaza ayiwe Mana jambo ryawe rambwira ngo uri Imana ntabwo uri intambira kibi Wabanyanye sombe ntibazabi wawe muri imese turumva abantu bose babahindura kugakiza kawe ukabaha imbaraga kandi udukomereza imbaraga z'umutima muri imese turwanyiriza ibiturwanya kandi tunesha ibitunesha byagaragara nk'itera bwoba byo turabyirukanye mu izina rya Yesu reka urukundo rwe n'imbabazi zawe bikomeze kubana natwe kandi nyakubahwa Imana dukomeze tukugireho umugisha iki gihe n'ikindi gihe kizaza turagushimiye Kristo kubyumvise umugisha abantu bantu kandi imbabazi zawe zikomeze kubana natwe turagushimiye kuri mu ruhande rwacu kandi ukomeje kutu gira neza byose ni ku buntu mu izina rya Yesu amen nomero ya telefone 0728 2486 36 gatatu mwami mana duhana umugisha